kera kabaye. Perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo batazira faki beto yemeye ubwumvikane na M23 abwira intumwa ye iri special iko igomba guhita yerekeza Rwanda neza neza muri Angola guhura na Joao Lourenco ubundi ngakamubwira ko agomba guhamagaza zimwe mu ntumwa za AFC M23 zigahura neza Rwanda mu biganiro kugeza ubu ngo byeruye bigomba guharanira amahoro nyuma y'igitutu kenshi M23 yashize ku butegetsi bwe ndetse no ku gisirikare cye akabona ko ibintu bimaze guhindura isura mu buryo bukomeye n'amakuru y'ibanga yihutirwa cyane atugezeho neza neza kuri tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi n'amakuru akomeye cyane utapfa gusanga handi ariko turafite neza uko byagenze n'impamvu kugeza ubu byose birahari katuze tugwa makuru meza kandi yihutirwa cyane ariko nanone ku rundi ruhande ni byinshi byari byakomeje gushidikanwa mu buryo bukomeye cyane nyuma y'umwanzuro ukomeye cyane wari watanzwe na bwana Faki Beto wemeza neza ko mu masaha make cyane ng'igisirikare cye cya FRDC nyuma y'igihe kinini ngo kidegembya ndetse ngo gikora ibikorwa bya gisirikare minene Kongo kidakora uko gishoboye kose ngo kigarurire duce M23 yafashe ku butaka bwa Kongo ngo bamaze gufata umwanzuro ukomeye cyane ku bikorwa bya gisirikare bijye gushirwamo imbaraga amagambo avuzwe ubugira gatatu kugeza ubu ariko se by'umwihariko kugeza ubu M23 yo kubera iki ifite imbaraga zihambaye cyane igisirikare cya FRDC ngo kikarushwa mu buryo buhambaye cyane nyuma y'uko ngo gifite n'ibikoresho bihambaye abasirikare bagifasha barimo Sadeke imbaraga gisekederi yiringiye ngo zishobora kuba zamaze kuvaho no kubera iki ibyo byose turabifite neza muri aya makuru gatanu kuri gatanu katuze tubikubwire si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande biremezwa neza ko Chico Chitambwe nabafatanyije nawe kuyobora urugamba neza muri Kivu y'Amajyaruguru nyuma y'uko birukanywe neza mu gace kitwa Kanyabayonga kayina ndetse na Miriki kugeza kuri aka ngo bamaze guhungira Goma bari kuza gukusanya ingabo ngo n'ibikoresho ngo bongere batangize deployment zabo zakataraboneka zerekeza neza kuri field imbere ku rugamba ngo kurwanya M23 mu buryo noneho ngo bukaze cyane muri bya bikorwa kugeza ubu bya gisirikare bihambaye ngo biri kumvikanamo ko M23 ngo igiye kurwanywa ku rwego rwa nyuma ngo maze ubundi gasubizwa inyuma ku butaka bwose ngo yamaze kwigarura ku butaka bwa Kongo ibi byose ngo biraza gushoboka bite Chico Chitambwe ngo yahawe umukoro ukomeye cyane ndetse n'ibikorwa bye bya gisirikare byumvikanamo amacenga menshi gusimburwa bya hato na hato ndetse no guhabwa inshingano zitunguranye ibyo byose bishatse kuvuga iki ku rugamba katuze tuha amakuru y'ingenzi kandi yeruye sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande nyakwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame yongeye kubwira abari ku butaka bwa demokarasi ya Kongo bari kuzerera bamwe bakaba barinjiye no mu mutwe w'inkozi z'ibibi za FDL ariko bagomba gukora ibishoboka byose bakazata mu Rwanda ko nta mpamvu n'imwe igihari kugeza ubu kumva ko umunyarwanda gakizerera mu mashamba ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ahunga ibyo bikorwa kugeza ubu ngo Rwanda rutagira byo bahora bababwira ko ngo rufata abaturage nabi ndetse n'ibindi byinshi kugeza ubu ngo by'amagambo y'ibinyoma avugwa ngo n'abadakunda u Rwanda ibyo byose ngo bikabishingirwaho ku butaka bwa demokarasi ya Kongo bashwiragiza bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'ubundi bugizi bwa nabi bwumvikana bwo gushira intambara ngo mu baturage baturiye ku demokarasi ya Kongo bazayigabe ku Rwanda byose arongera akagira icyo abivugaho ibyo byose turabifite neza katuze tubigaruka muri aya makuru twamaze kugutegurira ni ku mutekano politique na diplomasi twongeye kugeramo neza neza no kuri channel ya nyuma makuru agezweho twongeye kubaha ikazi kazi mwese nshuti zacu zakadasohoka mu herereye hose muza hano mwongere mwibuke gukanda like subscribe maze ubundi mujye mubana natwe gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye na makuru ashushe kandi yihutirwa cyane atugezeho neza kuri tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi 2024 na makuru yemeza neza ko perezida Félix Antoine Tshisekedi nyuma yo gutekereza akazunguza ubwonko akamara kureba neza iby'ibikorwa bya gisirikare M23 AF sirimo neza ku butaka bwa demokarasi ya Kongo akareba imbaraga n'ubushobozi kugeza ubu M23 ifite yafashe umwanzuro wo kudakomeza kubita ibyihebe ndetse ngo n'abagizi ba nabi ngo akomeze kongeraho ko ari no mutwe w'iterabwoba ko bityo ngo adashobora kuganira nawo ibyo byose ngo yamaze kubyiyambura neza nk'umwambaro kugeza ubu ngo utamubereye maze ubundi nko mu bitekerezo bye agahita yumva neza ko agomba gukora igishoboka byose akahura n'aba barwanyi kugeza ubu bamaze kumwereka igihandure mu bikorwa bya gisirikare bakomeje kuberizwamo mu burasirazuba bwa Kongo kugeza ubu akaba ari kurwanira muri teritwari zigera muri 6 zose ku butaka bwe kandi bakaba ari mu bikorwa byo gutsinda bya nyabyo kandi akumva neza ko ibikorwa byose yagerageje gukora kugeza ubu bidaharanira amahoro no gutuma abaturage kugeza ubu ngo batuza ngo batekane kuri ubu butaka byose ntaho biri kugera muri iki gitondo neza neza ngo nibwo amaze gutuma intumwa ye kugeza ubu ngiri supesiyali aho bita i Rwanda kwa Joao Lourenco ayiha ubutumwa bukomeye cyane bugira buti genda ubwire Joao Lourenco ati tumaho intumwa kugeza ubuza AFC M23 duhurira u Rwanda tuganire neza uburyo kitwasubiza ibintu mu murongo twemere neza ko abaturage kugeza bavuga ururimi rw'ikinyarwanda aribo bari ku Rwanda ku butaka bwa demokarasi ya Kongo
duhagarike n'ibindi bintu byari byo byose byatuma tutumvikana M23 ubundi dushire hamwe tuganire neza no ubutumwa kugizungo bukomeye cyane bwamaze kugera kuri Joao Lourenco ariko nawe waciye amarenga muri iyi minsi ubwo atangazaga ko Perezida Félix Antoine Tshisekedi ndetse na mugenzi we w'u Rwanda Paul Kagame bari gukora ibishoboka byose kugira ngo bahurire neza i Rwanda ngo baganire kubazo kugeza ubyo umutekano mu kikomeje kumvikana muri rasirazuba bwa Kongo ukomeje no gutigisa bitangazamakuru bikomeye ndetse kugeza ubu n'abaturage bakaba bari guhura na kaga gakomeye ibi byose ni inkuru nziza kugeza ubu yumvikana mu matwi y'abatuye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo banyote wa mahoro no kumva neza ko igihugu cyabo kitahora cyumvikanamo urusoro rw'amasasu rwumvikana hejuru ya buri munsi ndetse n'isaha ku yindi ibiturika kugeza ubu bikaba byaramaze guhinduka ifunguro rya buri munsi ku baturage kugeza ubu bahora bikanga ndetse bazi ko buri buke ariko ntibaramuke ibi byose ngo bikaba ikibazo gikomeye gihora cyumvikana neza mu rasirazuba bwa Kongo ariko kinahangayikishije Afrika yose muri rusange ariko nanone ku rundi ruhande bikavugwa neza ko Tshisekedi ndetse ngo nawe ari wakomeje kuzana ngo ibintu byinshi byatumye intambara idahagarara gukomeza kongera intwaro ndetse n'ibikoresho abasirikare b'abacancuro n'ibindi kugeza intambara ikomeye kugeza kuri uru rwego afite mu kuboko gukomeye kuko bizwi neza ko kwenyegeza intambara kwe no kudaharanira amahoro ngo byamaze gufata indi ntera ku rwego rwa nyuma ubujyaname bwe kugeza ubu ngo bwamugiriye inama mbi ibyo byose bikaba byerekana neza ko ubaramutse yisubiyeho icyemezo yafata cyagira ingaruka nziza ku gihugu cye no ku baturage muri rusange kugeza ubu banyotewe byinshi mu bibazo kugeza ubu byabazengereje bakongera kubaho nk'abandi baturage kugeza ubu Afrika badahora bumva urusoro rubaca hejuru rw'amasasu si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ubundi hibazwaga hati ese ubundi Tshisekedi yishingikirije ikinyuma y'uko ngo yemeje neza ko mu masaha make cyane ngo igisirikare cye kiraba cyamaze kwigarura ibice ya 23 yamaze kwigarura ku butaka bwa demokarasi ya Kongo birimo na Kanyabayonga miliki ndetse na Kirumbu ibi byose ngo yabivuze ashingiye kuki ikinyamakuru intelligence turasubiramo amagambo yacyo cyanditse mu gukora ubutasi bweruye ku bikorwa bye bya gisirikare cyagize kiti Tshisekedi amaze igihe kinini yiringiye imbaraga zihambaye cyane ngo z'umwijima kandi zitagaragara zihora zumvikana ngo mu basirikare ba Sadek baturutse mu bihugu kugeza ubu bitatu birimo Tanzania igihugu cy'Afrika y'Epfo ndetse na Malawi abasirikare bakaba barungiwe ndetse ngo n'ibikoresho byabo bikongerwa kandi bikavugwa neza ko ngo imbaraga zabo zitajya zikoreshwa ngo muri iyi minsi ngo bo bahagaze neza ngo kurinda umujyi wa Goma ngo bityo rero ngo nyuma y'uko ngo Tshisekedi yemeje neza ko atakaje umujyi wa Kanyabayonga bamaze ngo kumwemerera neza ko abasirikare babo bagiye kwishora ku rugamba ngo nabo bari kurwana nk'abiyahuzi dore ko ngo atizera neza ngo iby'abasirikare bibe bari imbere ku rugamba k'ibyo bakora byose ari ukwiruka no intwaro dore ko ngo ari cyo bashoboye ngo ibyo byose ngo bikaba bizwi neza ko atajya yizera igisirikare cye ngo bityo kwizera Sadeke ko yamusezeranyije ko igiye kugarura uto duce ngo ari cyo kizere kugeza ubu yamaze guha abasirikare be ngo bakongera gushira umukono ku masezerano yemeza neza ko bagiye gufatanya n'izingabo kugeza ubu kugarura amahoro bakora ibishoboka byose ubundi bagashora n'igishoboka cyose ngo ye 23 yimurwe mu birindiro kugeza ubu yamaze kwigarura ku butaka bwa demokarasi ya Kongo ibyo byose icyo kinyamakuru kibisubiramo ngo nka hari impamvu kugeza ubu ngidafatika yatuma ngo Tshisekedi yongera kwemera ibi dore ko ngo byanavuzwe guhera byibura mu kwa kabiri ubwo bemezaga neza ko ngo imitwe yose iri ku butaka bwa demokarasi ya Kongo igiye kurwanwa by'umwihariko ngo ikarwanwa bikomeye ku buryo igomba kuva ku butaka bwa demokarasi ya Kongo mu buryo bubi cyangwa bwiza mu bikorwa byose ngo bikomeye bya gisirikare ngo byo guhera neza mu gace kasake ubundi ngo M23 ntizongere kwabarizwa ariko byose bikanga bikananirana ibyo byose nibyo byongeye gucikisha igikoba mu buryo bweruye bavuga ko ngo M23 tatigiye kwirukanwa ngo mu bice yafashe ngo nubwo ngo nayakomeje kwidegembya ivuga neza ko ibifite ariko ngo ubwo bwoba bwose ngo ntaho bwigeze bujya ariko ngo ibyo bigomba gushoboka ruko ngo M23 ngo nayo yaba isinziriye ariko ngo barabizi neza ko ikangutse si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ibya Chico Chitambwe wahawe kuyobora operasyon za gisirikare ziswe sokora gatatu kugeza ngo zo kwirukana abarwanyi ba M23 ku butaka rwa demokarasi ya Kongo no gukomeza gutuma igisirikare cya FARDC kihagaraho mu bice bitandukanye gifite ku butaka bwa Kongo ibyo bikomeje kuba kasa mutwe nyuma y'uko atsinzwe neza mu gace kitwa Rwindi agatsindirwa kugeza mu gace kitwa Kanyabayonga ngo ubu noneho asigaranye amababa amwe gusa agomba kumera bitabaye ibyo ngo Perezida Tshisekedi akamwirenza mpaka namufunze kubera ibikorwa bye ngo kugeza ubu byamaze kumunanira mu buryo bukomeye ubu tuvugana noneho ngo yamaze kugira igoma niho yahungiye nyuma y'uko abonye ko kuguma mu misozi ngo azawayikare ndetse ngo na za Rubero bishobora kumuviramo akaga gakomeye M23 ikamukurikiza amadrone yayo maze ubundi bikarangira mwivuganye ibyo byose ngo bamaze kubona neza ko ari ikibazo gikomeye atabasha kwifasha ubwe ahitamo kuza neza igoma gukusanya ingabo n'abandi basirikare ngo bagomba kumufasha mu bikorwa bye bya gisirikare
kugeza ubu yamaze no kunanirwa ngarika inshingano akaba atarazamburwa kubera iki nyuma y'iko ngo hagiye humvikana ibikorwa byinshi kugeza ubu ngo hagiye simburwamo agasimburwa na Kabundi agasimburwa n'abandi kugeza ubu arimo Kasikiri ariko bose bagatangira gutikirira mu mirwano abasirikare bose ngo bakabapfisha mu buryo bukomeye abandi bakaburira ubwirengero ibyo byose ngo bari mu bikorwa kugeza ubu FARDC itagikontrola neza ngo imenye ngo byagihe biva hehe bigana hehe mu gihego kiko kitambwe kwizerwa na Perezida Félix Antoine Tshisekedi biri kugenda biyoyo ku munsi ku wundi n'isa ku yindi muri aya mezi agera kuri atandatu yose ari mu rugamba rahawe iby'ibikorwa bya gisirikare no gukora operasiyo zose zikomeye cyane zo kurwanya M23 ku butaka bwa Congo ariko zikanga zikamunera mu buryo bukomeye guhungira goma ngo icyo bishatse kuvuga ngo no kujya gukusanya ibikoresho ndetse n'abasirikare ngo bongere bagaruke ku mirwano bafite imbaraga nsha ariko haribazwa hati ese bazagaruka hehe bazarasa hehe dore ko M23 nayo ngibyo imaze kubimenyera mu buryo bukomeye bakaba atari igikangisho ngo FARDC dashobora gukoresha ngo cyongere kigiraho gikora ababarwanyi bamaze kurya karungu mu buryo bukomeye kandi bihagazeho byanyabyo mu bikorwa byabo byose bya gisirikare nawe ngo Kinshasa iri kumurya runono vuba na bwangu turamwumva neza ko yamaze guhamagarwa ngo ubundi atabwe mu mvuto ibyo ngo namakuru y'ubutasi kugeza ubu ngo nawe afite ku buryo ngashobora kumvikana yarahunze nkuko bakasikiri nabo bitabakabundi kugeza ubu amaze kuburirwa irengero n'abasirikare benshi ku kibuga cy'imirwano dore ko batigeze basubira igoma cyangwa se ngo basubire neza muri kampu kugeza ubu za FARDC zizwi kugeza ubu zinagenzurwa n'igisirikare cya leta ibyo byose ngo bikaba ikibazo gikomeye gikomeje kugukomera leta ndetse n'umutwaro n'umugobo ukomeye cyane ukomeje kumvikana ku kibuga cy'imirwano si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mu kwiyamamaza kwanya kwa Perezida w'u Rwanda Paul Kagame arakomeza kumvikana burira neza abantu bagikomeje kuba ku butaka bwa demokrasi ya Kongo mu mashamba bazerera ndetse bari no kwifatanya n'inkozi z'ibiza FDLR kongera gutaha bakagaruka ku butaka bw'u Rwanda kuko ibyo guhunga kugeza ubu uva mu Rwanda ngo werekeje mu bindi bihugu rwose ngo bitakigezweho kandi mu Rwanda rumaze kugira amahoro asesuye kuba Perezida w'u Rwanda Paul Kagame akomeza kwemeza neza ko abakiri mu mashamba ya Kongo bakwiye gutaha kuko nta mpamvu n'imwe yo gukomeza kwishahisha mu mashamba bakorana n'umutwe w'iterabwoba FDLR kugeza ubu ukomeje kubarizwa mu mashamba mu bikorwa bibi by'ubugizi bwa nabi ibyo byose ngo bikaba ari ibintu bitagakwiye kuba bikibarizwa neza ngo ku bantu bazi neza ko ari abanyarwanda ibyo bagakwiye gukora ari ukugaruka ku butaka bw'u Rwanda ibyo bindi ngo bakabivamo uko byagenda kose si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande bigeze intare za sarambwe ntizagarikwa na rimwe ibikorwa byazo bya gisirikare noneho byamaze gufata indi ntera ku rwego rwa nyuma noneho y'ibikorwa byose bya gisirikare kugeza ubu kumvikana ku kibuga cy'imirwano muri kivu y'amajyepfo ku kibuga cy'indege cya Kavumu harumvikana indi ndege ipaki ibikoresho ihuye na kaga gakomeye kubera abasirikare b'intare za sarambwe iyi ndege yumvikanweho deployment ikomeye cyane ngo arizanye neza ku kibuga cy'imirwano ibikoresho bya gisirikare bya bivuye hehe M23 yatumye bihura n'ikihe kibazo biravugwa neza ku ndege yakoze impanuka byeruye ariko neza neza twamaze kumenya amakuru y'ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu byateguwe neza n'operasiyo karundura turi buze kugaruka gatanu kuri gatanu iyi ndege kugeza ubu yamaze guhanurwa na M23 mu buryo bweruye amakuru akomeye cyane kuri iyi ndege turayafite gatanu kuri gatanu muri amakuru akomeye cyane twabyutse tugutegurira si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ikigo cya Kasando M23 yakuyemo intwaro karundura kugeza ubu ndetse n'umubare wazo amatoni y'amasasu byose yamaze kongera kubishyira ku karu Rwanda kugeza ubutegetsi bwa Kinshasa ngo ntiburemera neza ko ngo bwahata ibikoresho bya gisirikare ariko M23 yamaze kubimurikira isi yose nyuma y'uko ngo itangaje ko ibikoresho bizayifasha mu bikorwa bya gisirikare bihambaye cyane byo kwigarura utundi duce kugeza ubu muri teritwari ya Rubero amakuru dufite kugeza ubu nuko M23 yamaze gukusanya ayo matoni yose ikayatangaza umubare maze ubundi ikanatangaza n'ikigiye gukoresha izo ntwaro zerekejwe mu bihe bikorwa bya gisirikare ayo makuru yose turayafite gatanu kuri gatanu katuze tugusesenguzi bwimbitse sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mu gace kitwa Kirumbo gafitwe na M23 yamaze gucakira ku munsi weje ku tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu biravugwa neza ko ngo igisirikare cya FARDC ngo cyaba kivuganye umwe mu bamajoro b'igisirikare cya M23 mu bikorwa bya gisirikare ngo bidasanzwe kugeza ubu byahabereye ese uyu mamajoro koko yaba yamaze kugwa muri operasiyo biravugwa neza ko kugeza ubu amakuru hari koko yemeze neza iby'ibikorwa bya gisirikare by'abasirikare bahaguye ku mpande zombi ariko ubusesenguzi bwose bwimbitse kuri ibikorwa
byose byabereye neza aha hantu by'intambara karundura byarangiye M23 itsinzikana fata n'intwaro zikomeye zirimo n'imodoka za gisirikare yagaragaye igendamo mu gace kitwa Miriki. Byose turaje tubikunyuriyemo tugwa makuru arambuye kandi agezweho akomeje kuvugwa ava muri ako gace. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande agasha gakomeye ku kigo cy'imirwano M23 kongera kugaragara muri defile de mode y'ibikoresho bya gisirikare bigizwe yamaze kwambura abasirikare ba SADC n'abasirikare ba FARDC mu bice bitandukanye kugeza ubihanganyemo nabo mu bikorwa bidasanzwe byose byumvikana ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa demokarasi ya Kongo. Ni kimwe mu gikomeje gushengura bikomeye eta majoro yose y'igisirikare cya FARDC nyuma yuko ibonye neza Kongo ibikoresho byo bya gisirikare byose bimaze gushirira muri M23. Ese bibiri kubera hehe? Amakuru akomeye cyane turayafite katuze tuyakubwire. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande aho bufamando M23 irongera kwigamba gutega mbushi ikomeye cyane abasirikare ba FDLR bakicamo umukoroneri, bikavugwa neza ko uyu mukoroneri nawe yari inkozi y'ibibi mu zindi zose ko yakoze ibikorwa bikomeye cyane byatumye na M23 nayo ihura na kaga gakomeye. Uyu mukoroneri bivugwa neza ko yitwa Habyari Edizo. Yaba yapfiriye hehe? Byagenze gute? Amakuru akomeye yose turayafite neza gatanu kuri gatanu. Muze mwese inshuti zacu zakadasohoka nanone twongere duhurire ku muyoboro mugari amakuru agezweho turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa ku mutekano, politiki na diplomasi. Mwibuke gukanda like mukoresha ubundi kandi subscribe kuri buto mutuku mukore no kunzugira tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Aho bigeze M23 ntihagarikwa na rimwe mu bikorwa byo na operasiyo zayo za gisirikare z'umunsi ku wundi n'umusubirizo ku basirikare ba FARDC kugeza ubikomeje neza neza gushwiragiza no gukubita inshuro mu bikorwa bidasanzwe bya gisirikare bikomeje kumvikana muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Kugeza ubu amakuru dufite nuko M23 usibye kuba kugeza ubu yamaze neza neza ngo kuba mu matwi y'abasirikare ndetse ngo n'ubutegetsi bwa Kinshasa kubera kwigarurira neza agace kugeza ubu kanyabayonga kavugishije byeruye ubutegetsi bwa Kinshasa bukabura ubucira nayo bumira ndetse n'ibindi bice kugeza ubu gukomeza kugenda byigarurirwa neza muri iyo teritwari ya Rubero. Kugeza ubu M23 iracyari muri operasiyo zayo zikomeye cyane mutundi duce kugeza ubu turimo Rumbishi, Minova ndetse na Kivu y'Amajyepfo muri rusange. Kugeza ubu neza neza ku kigo cy'indege cy'Akavumu harumvikana indi nkuru ikomeye cyane yongeye gutigisa byeruye ibinyamakuru byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni inkuru yerekeza ku ndege yari itwaye ibikoresho kugeza ubu iri mu bwoko bwa Adanovu inamenyerewe cyane ku kigo cy'imirwano nuko ikora ibikorwa byose bishoboka kugira ngo izanire abasirikare ba FARDC mu bikorwa byabo bya gisirikare ibikoresho ndetse bikanavugwa neza ko igitwara abasirikare rimwe na rimwe igacishamo. Bivugwa neza ko ubwindege rero yagiraga neza ku kigo cy'indege yaje kuba nkitsikiye ubundi ikaza kumanuka bumeze nka butosho ikisekura neza neza kuri icyo kibuga. Amakuru akavuga neza ko abahegereye babonye umwotsi ucumba ndetse bakabumona ikintu kiraguye ndetse gisa nk'igisandaye mu buryo batigeze basobanukirwa. Bikavugwa neza ko ngara abasirikare ba M23 bashobora kuba babikoze mu buryo bw'ibanga rikomeye muri operasiyo karundura kugeza ubu ngo zo gukomeza gushwiragiza neza igisirikare cya FARDC bakicangamo akantu uko bukeye n'uko bwije. Ibi biritwa ngo igisebe cyongewe mu kindi nyuma y'amakuru ngo yanuganurwa neza ko abasirikare ba M23 neza neza bari muri operasiyo za gisirikare zo gukomeza gukora ibiterushuma ku basirikare ba FARDC muri iyo Kivu y'Amajyepfo ngo kugeza ubu banababaza mu buryo bukomeye bashobora kuba bari baza amakuru y'ingenzi yeruye y'ibikorwa bya gisirikare ngo bya deployment karundura ziri gukorwa na FARDC ngo bikorwa bashaka gutangiza kuri M23 byo kuyirimbura burundu ariko ngo bahereye impande zose kandi ngo bikavugwa neza ko intwaro nyinshi n'ibikoresho bya gisirikare ibyinshi ngo byagombaga kumanurirwa neza kuri iki kibuga cy'indege bije mu mirwano karundura. Kugeza ubu M23 igisirikare cya Kongo FARDC cyemeza neza ko ngo kigomba gusubiza inyuma abarwanyi uko byagenda kose muri ya nama karundura yahuje abayobozi ba M23 ku munsi weje ku tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu. Amakuru dufite rero tugera kuri tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi ukaba no munsi w'ubwigenge cyangwa se independence ku Rwanda. Ubu ngo tuvugana M23 yongeye gukora akazi gakomeye kari kubabaza bikomeye abasirikare ba FARDC ndetse ngo na eta majoro yose ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Ariko nanone bigatangazwa neza ko aribwo buryo bwiza M23 kugeza ubu ikomeje kubona bwo kugenda ipfubiranya ndetse kanapfubya byeruye ibya deployment n'ibikoresho bya gisirikare biri kuzanwa ku kigo cy'imirwano kugira ngo nayo itarimburwa burundu muri ibi bikorwa byose bya gisirikare bikomeje kumvikana muri Kivu y'Amajyaruguru. Gusa bakuru tukaba twamaze kuyacakira ibindi byo tukaba dukomeje
bakomeje kubikurikirana abahaguye ndetse nuko bangana n'umubare wabo ibyo byose turaza kubikurikirana neza ubundi tubibagezeho gatanu ku kandi si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ikigo cya Kasando M23 yafashe mu gace kitwa Kanyabayonga muri teritwari ya Rubero bakakura ibikoresho byinshi bya gisirikare biravugwa neza ko M23 yahakuye amatoni abarirwa byibura muri 15 y'amasasu ndetse bikanavugwa neza ko nimbunda za mashini gani ajyamo iyo masasu nazo zahakuwe imbunda za katiyusha ndetse bikanavugwa neza ko biko bw'intwaro bwose bwafashwe muri iki kigo cya gisirikare n'imodoka zigera kurenye ari bikoresho karundura kugeza M23 zifashisha muri operasiyo zayo za gisirikare zo gushwiragiza no gukubita byero abasirikare ba FARDC mu mibare itarimo kwibesha na gake M23 ngiza ku operasiyo za gisirikare zikomeye ikoresheje z'intwaro bikaba ibikorwa bikomeye kugeza ubukinshasa nayo itinyamo mu buryo bukomeye kuko iziko izinyeshamba ngo ziri mu rugamba kandi ngo ziri kubona ibikoresho bya gisirikare bizifasha gukomeza n'urundi rugamba ibi byose ngo bigakomeza kwitirirwa ngabazifasha mu bikorwa byose bya gisirikare zikomeje kugeraho n'insinzi yeruye mu bikorwa byose bya gikomando bikomeje kumvikana muri Kivu ya Majyaruguru neza neza ku butaka bwa Kongo nta guca ku ruhande M23 iremeza neza ko igomba ko yafashe iyi teritwari ya Rubero mu gihe gito cyane ndetse n'uduce twose turimo FARDC na FDLR tukagenda dukurwa misaku yindi n'umurota ku wundi kuko iby'ibikorwa byabo bya gisirikare byo ngo bitagomba guhagari kuko byagenda kose kandi uduce twose yafashe igomba gukora uko ishoboye kose ikatugumana mu gihe gisirikare cya Kongo cyo kiyemeje neza ko ngo kigomba gukora ibikushoboka byose kigasubiza inyuma ngaba barwanyi bigiswa abarwanda fone ngo barwanire ibintu bitumvikana mu gihe ubwo bwo kuburaho hantu bwose burimo abandandi badafite aho babogamiye ndetse ngo bitavugwa ko bahigwa n'ubwoko bwari bwo bwose ku butaka bwa Kongo bikavugwa ko bashobora gushigikira M23 igihe cyose yabizanye umutekano ndetse n'amatwara amasha ku butaka bwa Kongo bikavugwa ko n'ubwo bwoko bwitwa abandandi bunafite na benshi mu badepite ndetse n'abantu bakomeye mu butegetsi bwa Kinshasa bakaburimo n'abaherwe bakomeye kugeza ubakora ubucuruzi bw'amazahabu n'ibindi byinshi bityo M23 kwigarura influence ikoresheje imbunda n'ibikoresho bya gisirikare yakuye muri icyo kigo cya Kasando aribwo buryo bwiza kugeza ubwo kongera kubona ayihagarara neza neza mu ruhande kugeza uburwuzuye rwatuma igira imbaraga zidasanzwe muri bikorwa byose bya gisirikare bikomeje kumvikana muri Kivu ya Majyaruguru nanone kandi ku rundi ruhande aho bita kirumbo igisirikare cya FARDC kirigamba ngo kuba cyahitanye majoro mu gisirikare cya M23 ariko ahantu tubibutse neza ko M23 yafite munsi nzika rundura kugeza ubu yaratsinzemo ngo abasirikare ba FARDC ndetse na FDLR abacancuro ndetse ngo na SADC yahabarijwe n'imirwano karundura yatangiye ku munsi wejo guhera byibura ku saa 12 z'igitondo bikavugwa neza ko M23 yagize ubushobozi buhambaye bwo kwarwanira kandi n'imbaraga zihambaye zo kwarwanira ubundi kigaranzura umwanzi mu buryo bweruye amakuru dufite kugeza ubu nuko M23 yakoresheje imbaraga z'umurengera igakora ibikorwa bikomeye kandi bikaze cyane byo kwigarura aka gace kandi hakoreshejwe imbaraga n'ubwenge buhambaye cyane mu bikorwa bidasanzwe bya gisirikare kugeza ubu byiswe ibyo ku rwego rwo hejuru ariko FARDC nayo ngo ntiyavira mwaho rwose ngo irasumbwe mu amajoro b'igisirikare cya M23 ariko M23 ibigarutse kuri ayo makuru ivuga neza ko n'ubundi umusirikare wese uri ku rugamba bayiteguye gupfa cyangwa gukira ariko ikiba kigambiri wari insinzi ubwo M23 ubwo yayibonye abashobora kuba ibitambo ngabo rwose ngo ntago M23 ngo ishobora kubatindaho cyane kuko ibyo bikorwa bya gisirikare byo rwose igihe bikomeje kandi yabonye insinzi ubwo bishatse kuvuga niba koko bishe umuntu umwe kugeza uyoboye batayo ariko ngabandi bose basigaye bagakora akazi gakomeye nabo baba bivuganye si bakeya cyane ngo biki bikorwa bya gisirikare byo rwose bigomba gukomeza nta kindi gihari amakuru dufite kugeza ubu nuko ibi FARDC byigamba mu gihe bikorwa byose bya gisirikare byo muri utwo duce kugeza ubu yagabyemo ibitero ndetse no gushaka kugira ngo itwigarurire byose byamaze gucamo kandi bikarangira ko kutwo duce dufite itugenzura gatanu kuri gatanu itugenzuza intwaro kandi nta bindi birimo kugeza ubu byongera gutuma gisirikare cya M23 koko kidakora ibya operasiyo zikomeye cyane zatuma ikomeza imbere muri operasiyo zindi zitandukanye mu bikorwa byose ikomeje kumvikanamo muri teritwari ya Rubero gusa andi makuru dufite kugeza ubu nuko agasha igisirikare cya FARDC ngo gikomeje gutonekwa bikomeye kikanababazwa bikomeye n'uburyo M23 ikomeje gukoresha ibikoresho karundura by'igisirikare cya FARDC birimo imodoka zaswe SADC izaswe igisirikare cya FARDC zose ziri kugaragara ku kigo cy'imirwano kugeza ubu zitwaye ibikoresho ndetse n'abasirikare ba
gatatu bikaba gahinda gakomeye kakomeje kumvikana neza ikinchasa ndetse ngo babone ibikoresho byabo biri gukoreshwa n'inyeshamba mu kubarwanya ibyo byo bikaba kandi kasa mutwe mugenge igihugu kandi gikomeje kumvikana neza kivuga ko ibikoresho byacyo bya gisirikare kugeza ubu ngo bimaze kugenda bikendera ndetse bitazwi ngo bikenderera he abasirikare bamwe ngo bakagenda baburirwa irengero kuko nk'ubu bivugwa ko igihe ya 23 yafataga kugeza ubu gace ka Kanyabayonga abarirwa mu 150 bose baburirwa irengero bikavugwa neza ko kandi abarirwa muri 200 ngo bashobora kuba barigize abaturage batiyoromiyo mu misozi ndetse ngo kugeza ubu ngo no mu bibaya batarongera kubonana na bagenzi babo muri ibikorwa byose ngo bakomeje kumvikana mu butaka bw'u demokrasi ya Kongo ibi byose ngo bikaba gashya gakomeye M23 yatumye kaza mu gisirikare cya FARDC kugeza ubu nacyo ngo kitazi neza ngo ibikorwa byacyo bya gisirikare bizagenda gute igihe M23 yakomeza kugishwiragiza ndetse no kugikoza hasi ngo kigatora amabuye kigatora n'amashashi muri ibikorwa byose bya gisirikare bikomeje kumvikana ku butaka bwa Kongo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande aho bita bufamando M23 yahakoze operasi ikomeye cyane yo kongera kwivuga n'inkozi y'ibi yo mu gisirikare cya FDLR nta wundi no bitaha byari Edeso ni koloneli muri iki gisirikare bivugwa neza ko ari kumwe n'ama escort be M23 mu mutego kugeza uwisku umushibuka yamushibukanye ubundi murasana nabo bagenzi be kugeza ubundi muri teritwari ya Masisi maze ubundi bose bahasiga ubuzima muti byagenze gute na makuru M23 yari maranye iminsi muri ako gace kugeza ubu bivugwa neza ko mu koloneli yazengereje abaturage mu buryo bukomeye mu kwaka umusoro ndetse no kujya kwiba amatungo y'abaturage mu gukora ibikorwa kugeza ngo byo kwinjiza abarwanyi basha ku ngufu b'abasore kugeza ubu yatoraguraga mu ngo z'abaturage wiha kuvuga rwose ngo agahita mushyira mu rusasu nta by'imikino birimo ayo makuru rero kuva M23 yahawe n'abaturage ngo yakoze kwishoboye kose iryo runono uyu mukoloneli bivugwa neza ko ngo yari inkozi y'ibibi mu zindi maze ubundi imugendaho we n'abasirikare be rwose imutega mbushi ikomeye karundura zimaze iminsi zinumvikana ku kigo cy'imirwano ubwo yamucaga iryera rwose ngo nta bindi byo kumikinisha cyangwa kongera kumubaza ibindi nta kindi ni urusasu rwose yariye mu mutwe nta bindi byose bimubwiwe ubundi ngaraswanwa n'abasirikare be bose bagira byibura kuri 17 bari kumwe ngo mu gakundi gato cyane bivugwa neza ko ngo bari berekeje mu tundi duce kugeza ubu tutavuzwa amazina amakuru dufite nuko ngo uyu nguyu kugwa hangaha ari kimwe mu gikuba kugeza ubu cyongeye gucika mu basirikare ba FDLR baramumenyereho ngo budahangarwa ngo no gukomeza kwisha amasasu ya M23 dore ko bivugwa neza ko yasimbutse urupfu inshuro zirenga 3 zose ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Kongo ibyo byose bikamugihangaje benshi bemezaga neza ko ngo atari kuzapfa gupfa mu buryo bworoshye cyane sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mu byishimo bidasanzwe abaturage ba Kirumbu ndetse na Kanyabayonga bamaze kwakira n'ubwuzu General Sultani Makenga ndetse na Bwana Wiringoma mu magambo ye neza yamaze kubwira aba baturage ari kubahumuriza mu buryo bukomeye yongeye kubibutsa neza ko bagomba gufatanyiriza hamwe umutekano kaboneka muri utwo duce ndetse ko n'ingabo za leta zitazongera kwakandagira ukundi bityo ko gushyigikira ibikorwa bya M23 AFC ari uburyo bwiza bwo gucunga umutekano ndetse no kubaka Kongo nzima amagambo yagatangaza kugeza uyu yongeye gusubiza icyizere abaturage ndetse kongera kwishimira bikomeye ibikorwa byabo kugeza ubu bya gisirikare neza leta ntiratangaza neza ko aka gace kamaze kuyamburwa ibikorwa bikomeye byose bya gisirikare by'intare za Sarambwe birakomeje ariko ibyo amakuru atandukanye ari kumvikana neza muri ziteritwari za Rubero katuze tuyagugezeho neza 5-5 n'amakuru adashimishije kuri leta ya Kinshasa ndetse no kuri FARDC ariko ku bakunzi ba M23 arashimishije cyane katuze tuyagarukeho neza 5-5 sibyo gusa ariko nanone kuri rundi ruhande Kenya gahunda yafashwe nuko ngo perezida William Ruto agomba kweguzwa uko byagenda kose abayobozi bagenzi we ngo batangiye kumwishitura ndetse no kumuvira ruhande ibikorwa byo byose kugeza ubu bikomeje kumvikana neza ko byabayemo kwinangira bigatuma ngo abaturage bapfa ngo ntibifatanyije nawe kugeza ubu barashaka kumutera umugongo ibi byose birakomeza gusohorwa n'inkuru z'ubutazi zikomeje kumvikana ziva ku butaka bwa Kenya katuze tubikubwire neza 5-5 umwanzuro nanone kandi w'inama ikomeye cyane yahuje abayobozi bakuru b'ingabo ku butaka rwa demokarasi ya Kongo bakongera kuvuga bimwe mu bikorwa kugeza ngo bigomba kubahuriza hamwe ngo bagomba no gutegura hamwe kugira ngo bapangire M23 kizayirimbura mu kikayivana ku butaka bwa demokarasi ya Kongo byose byagaragaye neza nk'aho ari byo leta Kinshasa ihora yisubiramo umunsi ku wundi ngo ntacyo bishobora kwitwara usibye gukomeza kuvuga ngo ndetse no gutabaza amahanga ngo yohereze ingabo ku butaka bwa demokarasi ya Kongo ariko ngo nizihari nubwo zitaragira icyo zikora hari ibikorwa byinshi bamaze guteganya ese byifashe bite ibyo bitwarwa ni ibihe byose turabifite 5-5 sibyo gusa Kinshasa yongeye kwabazwa bikomeye n'amagambo Perezida
Rwanda Paul Kagame yongeye kuvuga kuri wa gatandatu ku tariki ya 29 z'ukwezi kwa gatandatu na magambo karundura yavuze neza ko abatera Rwanda cyangwa se abashaka kurugabaho ibitero ibyo bitero byose bazabisubiza inyuma ubundi zo ntambara bakajya kuzirwana iyo baziturukije ko nta n'uburenganzira zigera yongera gusaba uwari wese kugira ngo arunde abaturage ibyo byose bikaba magambo kugeza bahora subiramo isaha ku yindi n'umurota ku wundi nk'ibikorwa kugeza ubu bya gisirikare bihora byumvikana neza ko bishaka kuzibasira Rwanda ngo biturutse ku butaka bwa demokarasi ya Kongo turaje tubikubwira neza gatanu kuri gatanu uko leta ya Kinshasa kugeza ubu ngo yakomeje kubifata byose turabifite ariko nanone ku rundi ruhande ese koko M23 izafata Goma ifite gahunda yo kugaba ibitero ryari ese operasiyo zaba ziri gutegurwa zerekeza muri uyu mujyi ndetse no gucisha akanyafu ku basirikare ba SADC zaba ari zihe ibyo byose turabifite muri aka kanya muri izi nkuru zikomeye cyane ku mutekano politiki na diplomasi tugiye kugarukamo hano kuri channel ya Nyuma makuru agezweho ikaze mwese nshuti zacu zakadasoka twongere duhure hano ku miyoboro mugari makuru turebera hamwe byose bikomeje kuvugwa maze mwibuke kubana natwe mukanda subscribe kuri kuri uto moto ku mukuru no kunzugera tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye tubahaye ikaze. Ese wigeze kumenya iby'agahigo gakomeye M23 yagiyemo ko guhiga bikomeye wita Chico Chitambwe ngo n'abasirikare b'abazerendo bamuhigisha guruhinde nyuma y'uko ngo yaracumbitse muri hoteli kugeza ubu iri Kanyabayonga yamaze no kuraswa amasasu bikagaragazwa neza ko ngo ari umuhigo ukomeye cyane wo bita Chico Chitambwe yahizwemo maze ubundi ngo bikarangira acitse. Ayo yose ni amakuru kugeza ubu yavaga Kanyabayonga iyo ngiye gutera ubwoba batari bake ariko nanone wamenye iby'abayobozi ba M23 kugeza ubu bamaze gukandagira Kanyabayonga no mu gace kitwa Kirumbo M23 yamaze kwirukanamo inkozi z'ibibi za FDL abasirikare ba FARDC wamenye neza iby'ibikoresho bya gisirikare kugeza ubu murundo M23 yamaze kwerekana ko